n'icyobo kidasakaye ariko kiriho beto mu mudugudu wa Nyakariba akagari ka Rusezero. Abatuye hafa bavuga ko bakomeje kugenda bituramo cyane ko ngo no mu minsi yashize ngo hari uwavunikiyemo abasenye ahari iki cyobo ngo bakamuha amafaranga akajya kwivuza. Bose birakabije pe iki cyobo rwose ngo za leta ko zidufasha zigasiba kino cyobo kubera yuko bitabaye ibyo haraza kugwamo abandi bantu bose ari bishoboka baza hano kwashyira uburinzi bakajya baharinda kugira ngo hatazagira n'undi muntu ugwamo kandi mu byukuri azira ubusa kubera impamvu z'iki cyobo rwose ubuyobozi bukirebe bitugikemuye kino kibazo ni iki kibazo kidukomereye cyane. Ngaruki y'u Rwanda Felicien umuyobozi w'umudugudu wa Nyakariba atangarije BTN TV ko iby'iki kibazo ko bari babikurikiranye ngo gusa kugipfuka ngo byaje kuba byananirana ngo bakabohereza ku zindi nzego zisumbuye. Ejo bundi mu mezi nk'aka tusanga nashize yaraje atukura cyacu abara zavagiye kugita Garaki je sate siru telefona umuzi nare gukora umudugudu bagira ani mugwa ndavuga ni wowe akabyara ibintu mago bibaho nta muntu wakorira ishano re banga ashaka kugwamo nabantu ni mu muhanda ubwo rero kuturaje yatumba basanze no ugi cyubego deka mu kwa kwa ni mugero ko ngahita mutaba no rero n'umara kugitaba mujyane mu buhorize bya nari narufite nyo cyane cyo kujya kurahita ku ruhande ariko rwose ahatazagira umuturage ugwamo ari cyamana ubwo ntawe twasurukiye ubwo gusa barakomeje bakomeza mu zindi nzego zisumbuye. Juma Hategekimana ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umusigire umurenge wa Gisozi tuvugana ku murongo wa telefone yatubwiye ko iby'iki kibazo atigeze abimenya ngo gusa agiye kuba yabikurikirana akamenya ibyo ari byo ubundi akabiha umurongo. Abakoresha iyi nzira bavuga ko bacamo amanywa nijoro ngo yewe ngo byaba ibibazo ngo winywereye agacupa kwa waca nijoro byo ngo bikaba ibindi niyo bahera basaba ko iki cyobo cyafungwa kugira ngo abantu ntibagomeze kugenda bahavunikira. Njye ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubuyobozi bw'aka karere bwabwiye komisiyo ya pake ko aya makosa yo gushyira abakozi mu myanya kayemera kuko byanakozwe nta n'inama zigishijwe. Wewe uhamagaye umuntu ahubwira ngo nzi ko uzi kuvura amatungo agenda uvure habayeho amakosa nk'uko nabivuganye kwa perezida kandi ayo makosa mu by'ukuri ubungubu navuga ko ariho hagana ku musozo mu gukemuka kuko twakoze ubungubu recruitment ibizamini byarakozwe ubungubu dusigegereje ko bazaza gukora interview kugira ngo abantu bashyirwe mu myanya ariko ayo makosa yo yarabaye nta nama zagishijwe aho navuga ko ibyo bintu twaba tubisaba imbabazi mu mahana imishahara itari kuri structure ubwo sibyo byo murabyitanga izi miliyoni 6,63 y'ikinyuranyo yahembwe binyuranye nayemejwe na mifotara yakuwa perezida ayo mafaranga nk'ukuntu twabigiriwe n'inama ayo mafaranga mu by'ukuri ubundi ntabwo nta makosa tuba twakoze twemeye amafaranga ubundi yagombye gusabwa akaba yagaruka bitewe n'abantu bakoze amakosa. Abakoze amakosa ni abakozi banyu sinzi niba mukibafite mu kazi hari n'abayahembwe murayakuwa yahembye cyangwa murayakuwa yahembwe twayakuwa yahembye numva ari we wakoze amakosa yo kutubahiriza amategeko asigaye bakurikirana. Mwishyuye amafaranga rwose mu buryo budasobanutse ahabwa abantu batayafitiye uburenganzira kandi namwe murabyemera mutubwire inzira mugiye gucamo yo kugaruza ariya mafaranga yagiye atagombaga gutangwa. Amafaranga yahembwe natwe ni akarere karahembye abakozi bashinzwe guhemba abakozi tuzabakurikirana dukurikije amategeko tubasabe ko amafaranga yagaruka. Turabanza gusaba imbabazi kuri aya makosa yabaye abakozi bagiye mu kazi nta piganwa ni ikosa twongeraho no kubahemba amafaranga atajyanye n'ateganywa na minisiteri y'abakozi ba leta byakozwe mu izina ry'akarere niyo mpamvu dukurikije icyo amategeko ateganya buri wese wabigizemo uruhare inama njyanama tuzicara tukareba uruhare rwe kandi
akabibazwa. Ubu buyobozi kandi bwisobanuye ku kibazo cy'itinda ryihabwa ry'amafaranga y'ingoboka ku miryango itishoboye ndetse n'ibibazo byagaragaye mu nkunga y'ingoboka ihabwa ababyeyi batwite batishoboye ndetse n'abana bari munsi y'imyaka 5. Bahawe amafaranga agera kuri miliyoni 86 kuri payroll zabo, ariko muri database ugasanga hari abagenerwa bikorwa bagera kuri 450 bari muri database batari kuri payroll. Hari ubukererwa guha imfashanyo abadamu batwite babyaye vuba n'abana bato badafite ubushobozi, aho usanga ubukererwe bugera ku minsi 53 babisimeye babidusubizaho bya VUP n'ibya NSDS. Ikibazo cyagaragayemo cy'abagombaga guhabwa cy'abahawe NCDS ariko mu by'ukuri batagaragara muri database y'akarere bijyanye n'uko amabwiriza y'iki gikorwa ateganyijwe, kuvuga ngo auditor areba yarebye abaturage bari mu karere ka Nyamagabe muri database y'ubudehe. Ariko mu by'ukuri uko byagiye bihinduka, kuvuga ngo umugendo w'uko rwahabwa NSDS ntago ari ngombwa kabari umuntu barurirwa mu butemu karere ka Nyamagabe, ahubwo condition nuko abafrekanta centre de santé ya iri mu karere kacu ka Nyamagabe. Hanyuma ku kindi cyagaragajwe kijyanye na gutinda guhemba, mu by'ukuri harimo ibibazo byinshi kuko ni gahunda ikoreshwa na system ebyiri HMIS ndetse na IMIS. Hagenda hagaragaramo ibibazo by'umwihariko bishingiye nuko izo data zishyirwamo, ariko turateganya kubyimprovinga kuko kugeza ubu ngubu hateganyijwe kufatanya na Roda ko tuzagira umukozi uzamanaginga icyo kintu hagamijwe kuvanaho ubukererwe. Ibindi byo byabayeho turabisabira imbabazi. Ku kibazo cy'iyangirika rya hato na hato ry'imihanda muri aka karere ka Nyamagabe by'umwihariko muri uyu mujyi, ubuyobozi bw'aka karere bwatangaje ko ahanini byagiye biterwa n'imiterere y'aka karere by'umwihariko mu bihe by'imvura ngo kuko usanga ubutaka bworoha cyane. Ibarushimwe biwoki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali. Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine yatangaje ko ibi byakozwe mu rwego rwo guca ubusumbane mu mafaranga y'ishuri ababyeyi bishyurira abana, aho hari naho byabaga imbogamizi ku miryango ifite amikoro make. Agaruka ku biciro fatizo ku mafaranga umubyeyi akwiriye kwishyura ku mwana mu byiciro bitandukanye. Duhereye ku munyeshuri wiga mu mashuri y'inshuke n'abanza, umusanzu umubyeyi agomba gutanga uhwanye n'amafaranga 975 ku gihembwe. Ikindi umubyeyi asabwa ni ukugenera umwana umwambaro w'ishuri ndetse n'ibindi bikoresho by'ishuri birimo amakaye n'ibindi. Ku munyeshuri wigataha ubwo ni mu mashuri yisumbuye, uruhare rw'umubyeyi rungana n'amafaranga ntirugomba kurenga amafaranga 19,500 ku gihembwe. Kimwe n'umunyeshuri wiga aba mu kigo ubwo ni mu mashuri yisumbuye, umusanzu w'umubyeyi ntugomba kurenga amafaranga y'u Rwanda 85,000. Kuri ibi ngibi ariko hiyongeraho umwambaro w'ishuri, ubwo ni uruhare rw'umubyeyi tukivuga, umwambaro w'ishuri, ibikoresho by'isuku, ibikoresho byo ku meza, ibiryamirwa, inzitiramubu, ikarita y'umunyeshuri, ari ikarita y'ishuri ndetse n'ikarita y'imyitwarire ndetse n'ubwishingizi bw'umunyeshuri. Ariko bibaye ngombwa kandi byemejwe n'inteko rusange y'ababyeyi, ibindi byakenerwa n'ishuri ntibigomba kurenza amafaranga y'u Rwanda 2,700. Ku mashuri asanzwe acumbikira abanyeshuri kandi akabaha matora mu buryo bwo kuzikodesha nka kimwe mu biryamirwa, yemerewe kwaka abanyeshuri bashya bonyine umusanzu w'amafaranga y'u Rwanda utarenze 900 atangwa rimwe gusa mu myaka 3 kugira ngo hashobore gusimbuzwa matora zashaje. Ikiyongeraho nuko nta shuri rya leta cyangwa irikorana na leta kubwa amasezerano ryemerewe gusaba abanyeshuri ibindi bikoresho bitaboneka ku rutonde tumaze kugaragaza haruguru. Minisitiri kandi yatangaje ko impamvu y'ibi ari uko nta mafaranga fatizo yariho, aho ngo ishuri ryakaga amafaranga uko ribishaka, aho yatanze urugero nk'aho batse ababyeyi amafaranga yo kugura imodoka abandi bakaka amafaranga y'inyubako, aho ngo hari ababyeyi batanze amafaranga ku bigo biziho bayita ay'inyubako n'abana babo bagakomereza kwiga kuri ayo mashuri bishyura iyo misanzu. Nta gahunda nimwe yari hari cyangwa se nta mafaranga fatizo yarateganijwe ku musanzu w'umubyeyi ku buryo wasangaga buri shuri rishyiraho uwo musanzu uko ribyishakiye, ku buryo wasangaga hari abaka menshi abandi bakaka make, ndetse hakaba n'igihe hakwa n'ibitari ngombwa
ni ngombwa yenda ku ishuri ariko ntago byakagombye gusaba umubyeyi ngira ngo mwabonye haraho basabaga umusanzu wo kugura imodoka ndetse hari na nibyo amashuri menshi yajya gasaba umusanzu w'inyubako cyangwa se umusanzu w'iterambere ry'ikigo ibyo byose rero kubera ko byakorwaga ku bushake bw'ikigo rimwe na rimwe bakavuga ko byemejwe n'inama y'ababyeyi ariko ugasanga kenshi biba byakozwe na komite z'ababyeyi ahubwo bifatanije n'ikigo ababyeyi ugasanga nta ruhare rugaragara babigizemo nta buryo bwari buhari Mu gihe biteganijwe ko amashuri azatangira tariki 26 nzeru uyu mwaka bamwe mu babyeyi bavuga ko bahangayikijwe no kuzahendwa n'ibikoresho by'ishuri kuko byinshi ku isoko byazamutse mu biciro bamwe mu bacuruzi bavuga ko ibiciro by'ibikoresho by'ishuri bitazamutse cyane ukurikije ibindi bicuruzwa twiteguye neza cyane nubwo wenda usanga nko ku isoko hari ibintu bimwe na bimwe byagiye bihindagurika mu biciro bigaragara ko hazamutse aho akantu nubwo akatarikane ariko kari urebye ntago kizamuka cyane biciro keretse aho byahindutseho gatoya ku makayi ho bisa n'ibintu byahindutse cyane ariko ntago bikabije Minisiteri y'uburezi irutse gutangaza ko igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amashuri wa 2022-2023 kizatangira kuwa 26 nzeri 2022 uwo mwaka ukazasurwa kuwa 14 Nyakanga 2023 iyi tariki yo gutangira kandi kabireba abanyeshuri bazaba biga mu mwaka wa kabiri uwa gatatu uwa gatanu n'uwa gatandatu kuko badakeneye ikumenya ibyavuye mu bizamini bya leta aho iminisiteri yavuze ko igihe cyo gutangira ku banyeshuri bo mu mwaka wa mbere uwa kane ndetse n'uwa gatatu muri TVT bazakimenyeshwa nyuma ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV I Kigali